Mwiriwe kandi mwaramutse. Nitwa Hakizimana Eugene, aba ndi umwarimu nkorera muri company Ubumwe Driving School. Hari isomo nabateguriye uyu munsi, materiel cyangwa se ibikoresho wakitwaza ugiye mu rugendo. Ibyo bikoresho niyo ufashe urugendo ugenda uhuye n'abapolisi mu muhanda bashobora kukwandikira ubaye utabifite. Ushobora gutegura kujya mu bukwe, ushobora gutegura kujya mu ntara gusura abavandimwe. Ibikoresho rero wakifashisha mu rugendo, ushobora kuba uri ahantu utabona umukanishi. Ibyo bikoresho nibyo ngiye kubereka, mbereke nuko bikoreshwa. Icyambere ugomba kuba ufite triangle, arizo izi ngizi. Bibaye byiza waba ufite ebyiri, iyo ushobora gushyira inyuma n'ijo ushobora gushyira imbere cyangwa se inyuma. Icyo gihe ushyira mu ntera idashobora kubangamira ibindi binyabiziga. Udukoresha neza witonze, yego, ku buryo umuntu uturuka muri ino side ashobora kubona ko hari inkomyi wagize cyangwa se ko wagize pane. Indi uyishyira kuri side y'imbere, ukadukoresha witonze kuko tuba tworoshye kugira tutangirika. Bashyira hariya, hoya ugashyizeho nabi, kagomba kuba kameze gutya, yego, ku buryo abaturuka kuri ino sayidi babona ko wahuye n'inkomyi cyangwa se ko wagize pane, ko bagomba kukunyuraho bitonze. Turebe ibindi wakifashisha. Ibindi wakifashisha ugomba kuba ufite ijeki. Ijeki yacu murayibona, ukaba ufite imfunguzo z'ipine, yego, ufite urufunguzo rw'ipine. Akarusho ubaye ufite na kizimyamwoto ni akarusho, kuko ushobora kugira inkongi y'imodoka yoroheje ukaba wayifashisha, ukaba ufite n'ipine rya reserve. Ipine rya reserve ni iri ngiri. Uhita ufata ijeke yawe n'urufunguzo, ukaza ijeke yawe uyishyira aha kuri sashe. Hano kuri sashe niho ureba, ahangaha murahabona hari ubugi bw'imodoka, niho haba niho haba hari ibati rikomeye. Ukarakisha icye yawe, ipine ikazamuka. Ni ibintu byoroshye rwose. Waba wambaye kositimu, waba wambaye imyenda yo gutaha ubukwe, cyane cyane ku bamama, waba wambaye inkweto ya taro, ku buryo bitakubuza kuba wabyifashisha wabuze umukanishi. Ni akantu koroshye mu buzima busanzwe ushobora kwifashisha. Pine yawe irazamuka ikava ku butaka, yego, nushaka kurekeraho, urabona ko yavuye ku butaka, rekeraho. Uhita ufata urufunguzo rwawe rw'ipine, ari urwo rw'uru, yego, ugafungura amaburo y'ipine, yego, yafungura neza rwose nta kibazo.
icyo gihe ubanza ufungurira amaburo hasi, imodoka utarayiterura ukayoroshya, ubanza kuyoroshya imodoka ikiri hasi, kuko iyo yafunguye ipine ryazamutse, ipine ririkaraga ntafunguke. Iyo urangije uragenda ukazana ipine rya reserve, iryo waba urishyize hasi, nta kibazo, waba urishyize hasi nta kibazo. Uraza ugashyiramo irya reserve, irya depanage. Iri ryacu twifashishije ni irya depanage, niryo kukudepana, ntabwo uba ugomba kurikoresha igihe kinini. Uyu ni umunyeshuri, niyo mpamvu mubona abikora nyine gake gakeya. Shyiramo neza, yego. Warangiza ugashyiramo ya maburo yawe, shyiramo neza, yego. Shyiramo neza rwose. Yego cyane rwose, yego. Jya niyo ngo isigaye. Rekeraho. Warangiza ukamanura ijeke yawe ukayikura ku modoka. Cyane rwose, ibikoresho byawe warangiza ukagira ute, ukabibika. Ibikoresho byawe urabibika umaze gukoresha, yego. Za triangle ukazifata ukazibika, uko akazi ubu kagize ute, karangije. Urazifata ukazizinga nazo yitonze kugira utagira ibyo wangiza, yego. Ukazibika, ukagenda ugafata n'imwe washyize imbere, nayo ukayizinga ukayibika. Ukayizinga witonze kuko ni utuntu tworoshye, tuzinga neza. Zinga neza witonze uko triangle igomba kwimeze, yego. Nayo ukagira ute, ukayibika. Iyo urangije ufungura urugi rwawe ukajya mu modoka, ukagira ute, ukagenda. Kareba ko ibintu ukatsa imodoka yawe rwose, ukumva ko bimeze neza, ugakomeza urugendo rwawe. Ugakomeza urugendo rwawe, umunsi wawe ukagenda neza. Murakoze. Ni nge Hakizimana Eugene, mwarimu wanyu mukunda cyane.
mukomeze muduteze imbere, muduha n'abakiriya b'abanyeshuri, mudukeneye mudukeneye nomero zacu ni 0785 23 55 60. Murakoze. Ni Teacher Eugene mu Bumwe Driving School. Umunsi mwiza.